yanyurwa ubwo umuntu wagufashe nk'umuntu watereranye papa we n'icyo wamubwira? We niwe ugomba kumenya aho namutereranye kamera, kereka nimba yaragira ngo wenda nawe azi Kigali, kandi Kigali ntabwo yari guta famiye afite i Butare, hari n'abandi barumuna banjye n'ibiki byose. Nagombaga kubaba hafi, agakomeza kubaha uburere, agakomeza kubafasha nk'aba petit frère bagakura, ariko sinzi kuri njyewe ikintu naba naramutereranye. Niba ushobora kugisobanura kuko ni nawe wabashije kugenda arabivuga. Kuva kera na kare, kuva mwatandukana, nizo ndi 100% sure kutigeze uvuga izina Safi. Kubera iki? Ntago binzamo cyane kumva ko narivuga. Ntago binzamo pe, biragoye. Ngo ni iki kigoye ku buryo utabasha kuvuga izina ry'umuntu? Okay, mbaye nk'umunyakuri muri rusange nuko mba nanze kugusuzugura, ariko nta nubwo mbashaka guhura n'inkuru ziwe. Ndashima Imana cyane pe. Uratuje cyane, wagira ngo ufite umunaniro umuntu akurebye. Umuntu aba yarayakora kubera ko aha twicaye urabona ko ari muri Urban Record. Sasa turara dukora, ugasanga umuntu aryamye saa 11, ukabyuka no masaha navuga ko hashize nk'amasaha 2 mbyutse. Basi nta kundi nibwo buzima. Ubu turi hafi saa 10 z'igicamunsi, nizo nibwo byutse. Ubwo noneho tunyuriremo wa mufana wawe, wa mufana wa Urban Boys, umve ukuntu ubuzima bwawe buba buteye kuva mu gitondo kiza nimugoroba. Akenshi dukora mu masaha ya nimugoroba. Akenshi dukora mu masaha ya nimugoroba, izuba ryagabanutse, ibintu bisakuza byose byagabanutse, ni hamwe ubasha gutekereza neza. Ushobora gutekereza kwandika indirimbo, ushobora kujya muri studio ukareba igihari producer yakoze. Ubwo guhera ayo masaha ya nimugoroba saa 12 gukomeza ni hahandi usanga niza baryamye saa 11, kugira ngo nzabone ibitotsi byibuze nk'ibisanzwe saa 3 saa 4 biragoye kuri njyewe. Ubwo ryama sangane? Akenshi njye ndyama saa 11 za mu gitondo. Uryamye saa 11 za mu gitondo, ubwo byuka ryari? Breakfast wifata ryari? Ibya saa 6 wifata ryari? Urumva breakfast ntibikiswe gutyo, gusa iyo mbyutse igihari nicyo mfata kuko umuntu aba afite inzara. Nkategereza nakumva ashatse icyo kurya, hari abashinzwe kugikora, ukababwira bakagukorera icyo kurya. Tugusanze ukimara gufata breakfast, hari nini waryaga umugati urimo avoka. Kubera iki urimo urarya umugati urimo avoka? Nibyo ukunda, nibyo umubiri wawe wishimira iyo ukibyuka muri aya masaha ya saa 10? Mu buzima busanzwe nkunda avoka. Ntago nkunda ibibindi bivangiye, yaba breba cyangwa se mayonnaise cyangwa se ibiki. Sasa iyo mbyutse umugati byo nibyo n'inshyushyu, haba hari avoka ku ruhande nkayifata kuko mba numva ameze neza cyane. Ubu ni saa 10, ubwo bya saa 6 z'amanywa urabirya sangahe? Mbaje ikibazo nanjye nagira, gusa ubu ngubu ndongera nko gusonza mu masaha saa 12 gutyo. Ntegereje ibya ninjoro aba ari byo ndya, ko sinkunda no kurya cyane. Nukunda kurya cyane, ariko urabona ko umubiri wawe uruzuye. Ni irihe banga? Nkunda gukora siporo, kuko n'ibintu dukora udakoze siporo wazashiduka utagitekereza, cyangwa se warashaje utanacyeguka. Ni iyihe siporo ukora? Ni bya bindi byo guterura ibyuma byawe dusanzwe tuzi, cyangwa ni cross urirukanka? Hose ndavanga. Iyo numvise nshatse kugenda muri gym njyayo, ariko akenshi nkunda kwirukanka cyane, n'ubu siporo buke bw'ama exercice buba buri aho ngaho. Umuntu akurebye urabyibushye cyane, ufite amaboko ni manini, urabona ko ufite amapinya. Ugeze nko ku biro bingahe? Ntago mfite ibiro byinshi, ubu ngubu navuga ko mfite ibiro 70.
bigutwara ingufu kugira ngo umuntu yubake umubiri bigeze aho ngaho gutyo tukubona gutya aya maboko ameze ntabwo ari ibintu byimeza ntabwo ari bya kimeza ubwo ubikora mu gihe kingana iki ku munsi ujya muri gym inshuro zingahe ubikora inshuro zingahe mu cyumweru? Ikintu cya mbere buriya ni ugukunda. Mu buzima busanzwe nkunda na siporo, ngira ngo turaziranye kuva na kera. Biragoye ko namara icyumweru ntagiye muri siporo, kuko ntabwo bivuze ngo ku munsi ukora kangahe, oya. Byibuze nshobora nko kujya muri gym nka 2 mu cyumweru, ubundi nkirukamo rimwe, bikaba birahagije. Twabonye utuye mu gipangu kinini cyane, harimo igice kimwe cy'inzu ubamo, hari n'uruhande rumwe rundi rwa studio. Kubera iki waje kuba ahantu hanini gutya uri umuntu umwe? Navuga yuko mu buzima busanzwe umuntu ahava akagera akunda ibintu byiza, cyangwa se akunda kuba ari ahantu hanini hagari, ku buryo urabona harimo igipande kimwe cya studio. Ubwo nimba iki gipande cya studio kiri mu gikari, nkeneye kujya gutekereza ndi njyenyine, hari igihe mba mfite umwanya wo kumva yuko nakwitekerezaho, nkaba ngiye ahantu cyangwa hari umuntu tuganira biri prive, wenda iby'akazi cyangwa se iby'iki, nkagira aho mwakirira. Urumva ni ibintu bidashobora kuvangwa. Rero tukimara gushyiraho studio, naravuze aho kugira ngo studio igende ku muhanda kandi ningifitiye akamaro, kuko inspiration ntabwo ubuza hiva. Ushobora kubyuka muri ako kanya ukahita wumva hari ikije, ukahituza muri studio ugashyiramo ikintu. Noneho ubu ngubu navuga ko ndi kubana na Hollybeat, ni umuproducer. Kugira ngo ahore andi hafi bisaba sasa kuba dufite ahantu hanini cyane. Nicyo wakundiye kukivugiza ni muri Nyamirambo, yego, ariko ni iki by'umwihariko wayibayemo igihe kinini Nyamirambo, ariko by'umwihariko kubera iki wahisemo kuza noneho kujya gutura kukivugiza hano ku ruhande? Haratuje. Abenshi bazi ko Nyamirambo ari ahantu haba hasakuza cyane, hari akavuyo, ariko hari ibice na bimwe bituje. Ntekereza ko nawe wabibonye. Haratuje, nicyo nahakundiye mbere na mbere. Ikindi haba n'amazu meza. Hano hageze ryari? Ndumva mpamaze ngiye kubuzuza imyaka 3. Ni igihe kinini cyane. Mu baturanyi bazi yuko ari Kaboso hatuye cyangwa ntago barabimenya? Barabizi. Abaturanyi banjye barabizi, tubanyeho neza. Iyo bagize ibirori barantumira, nanjye nakenera ko dusangiraho nkabatumira abo twegeranye cyane. Kuko urabona ningo hatarimo n'umwanya munini cyane. Ni ukuvuga ngo hano hari inzu, sasa abo ngabo nibo tubanye muri iyo cercle. Mubanye bagufata nk'umustar cyangwa bagufata nka Mohamed utari nizo, bagufata gute? Donc uri umuturanyi w'umuhanzi cyangwa uri umuturanyi w'umuturage bisanzwe? Mbere na mbere, kugira ngo bamenye uwo ndiwe ni ukubera akazi nkora. Banyubahiye akazi nkora, ariko uko ugenda umenyerana n'abantu ugenda ubereka ko atari ko bagomba kugufata, ko ndi umuntu usanzwe nk'abandi, nk'uko nabo bafite akandi kazi, kugira ngo niyo wagira ikibazo, niyo warwara, bazisanzure baze nta kibazo. Uru rugo ururebye ni runini cyane, urabona nta kintu kiburamo? Ntacyo kabisa, ntacyo. Aho bigeze ubu ngubu ni sawa. Uravuga uti ntacyo, ariko ugaseka, ariko uhazanye umugeni byaba byiza kurushaho, ngira ngo. Ari igihe cyabyo byaba ari byiza, nabyo cyaba ari ikintu kiyongereye, ariko icyo gihe ntabwo cyari cyagera kuri njyewe. Igihugu kizagera ryari nizo? Buriya Hambo niwe twigeze kuganira, arambwira ngo ntawe ujya umenya igihe. Hari n'igihe n'ejo byaba cyo gufata umwanzuro, uvuga uti ngiye kurongora mbane n'umudamu. Hari igihe ushobora kubyuka ukumva bikurimo, ukumva nicyo kintu ushobora gukora muri ako kanya, ariko kugeza ubu ngubu ntibyari byanzamo. Sinanamenya ngo ni iki gihe, ni uriya mwaka, cyangwa se ni uwundi, sindabimenya pe.
Ntabwo mama wajya gusura tukubwira ati ariko Mohamed ko ntacyo wibwira? Ntabwo byabura kubera yuko no mu bukwe bwa Hambo yari ahari, aravuga ati mbo ni wowe usigaye. Ndavuga nti nanjye igihe cyanjye kizagera. Mama rero kunsura aransura cyane, nanjye nkamusura dore ko duturanye nawe naho hepfo gatoya, urumva turegeranye nta kabuza. Kuki utahisemo kujya kubana na mama wawe? Urabizi ugomba kubaha umubyeyi wawe rimwe na rimwe bitewe n'akazi ugira, kandi ukanagira discipline runaka. Ntakeneye urusaku, ntabwo nari kubana nawe hari studio, hari abantu baza kunsura cyane. Yagombaga gukenera ahantu agomba kuruhuka we ubwiwe, abageze no mu zabukuru. Rero kumuturaho ako kavuyo mbona kuri njyewe ntabwo byaba ari byiza. Ndavuga okay, reka murekere ku ruhande rwe, yaba ari kumwe na petit frère. Cyiza nuko ari kumwe na petit frère, kandi nanjye aba ndi hafi ku buryo atajya kure yanjye. Urabona benshi mu bo twita maniga yawe bakoze ubukwe, aba Riderman, ba Safi, ba Hambo Jizzo, ni benshi n'abandi benshi. Ntabwo bigutera pressure yo kuba wahita ufata umwanzuro vuba? Njye nirinda kugira pressure mu buzima busanzwe. Nkora ikintu kindimo kandi nabaze kugira ngo kigende neza, kuko nabo ntekereza yuko ntago bashakiye rimwe. Buri umwe yagiye agira igihe cye. Ubu niyo mpamvu nanjye mvuga ni wenda igihe cyanjye kizagera. Rero ngiye kuvuga ngo kanaka cyangwa mugenzi wanjye dukorana ngo yashatse, nanjye reka ngire nshake, mbona hari icyapfa. Naba nkoreye ku bantu, ntago naba nikoreye njyenyine. Tumaze igihe tutabona umukunzi wawe, ubu nta muntu muri kumwe, bimeze gute? Uranzi Sabe, ntago njya mpisha. Iyo umuntu ahari aba ari aho ngaho, byanga bikunda. Namubona ejo bundi muzahita mumubona direct. Tuvuge ko iki gihe cyose gishize nizo ari wenyine? Birashoboka cyane. Birashoboka ku muntu utarashatse nkamwe mwarashatse, ariko birashoboka cyane pe. Wumva nta rungu kwa kundi twatu message warumenyereye, sheri waryamye, umeze gute? Ibyo nabisimbuje akazi, kuko akazi kanabaye kenshi. Nabisimbuje akazi, rero nanjye mva mu kazi akenshi njya kuruhuka, nkabyuka nka kuno nsanze hano, ntiyabura ibindi nirirwamo. Nganira n'abafana banjye, nganira n'abanyamakuru, kugira ngo n'umufana wanjye ahari amenye uko mbayeho, cyangwa se amenye n'izo ari we neza. Ugasanga rero nta rungu rishobora kunyica. Rumwe mu bahanzi nzi badakunda gukora muzike gusa, bagira n'utundi tuntu ku ruhande bayifatanya natwo. Muri iki gihe urimo urakora duki? Muri iyi minsi nabanje gufata ikintu kimwe, kuko muribuka twigeze kugira ibibazo gatoya, groupe isa nk'igizemo ikibazo. Sasa aho ngaho byasabaga cyane ko umuntu ashyiramo ingufu cyane ku cyo yubatse imyaka myinshi cyane. Rero muri ino minsi nanze kujya mu bindi. Hari igihe ushobora kubifatanya kimwe kitari kisetinga neza, ugasanga wishe byose. Ahubwo muri ino minsi nabanje kuvuga reka mbanze byibuze mfatanye na mugenzi wanjye, duhagararire ibikorwa neza, dushyireho fondasiyo yabyo noneho ikomeye neza iri aho ngaho. Ubundi bindi byashoboka anytime. Ubuzima bwawe bweguriye umuziki, ariko ushaka gusanga hari ikindi kintu wakundaga mbere ya muzike, ku buryo iyo udakora umuziki wagombye kuba wibereye muri icyo ni nk'iki? Ntabwo byabura, ariko ngewe ubundi nakundaga gukina bako, nakundaga gukina basket. Mbikunda cyane, yaranamfashije mu mashuri amwe n'amwe nagiye niga nubwo atarangiye. Ariko ikintu cyambujije kuba nayikomeza harimo n'ubu bugufi bwanjye. Urabizi abakinnyi ba bako ni ibisore birebire cyane. Sasa nararebye ndavuga oya, ibi ntago byaba ibyanjye. Urabizi umusore ahava akagera agenda yishakisha, areba hano aho bishoboka. Ni nkuko mbere y'uko ugera ku bunyamakuru wasanga hari byinshi wanyuzemo cyane, ubona ku bunyamakuru niho ugomba kurangiriza.
mu kanya tuganira unyibukije ubuzima bw'Ibutare utigeze kugira cafetaria byari bimeze gute byibutsa abantu wenda n'abatarabimenye babimenye? Ntabwo ari bibi kuba nabiganiriza abantu, ni byiza cyane kuko ntekereza ko hari n'icyo bishobora kubaka ku bandi. Usibye no kuba kera nari mfite iyo cafetaria, hari ibintu byitwaga ngo amata na fanta bikonje. Ibyo ngibyo byo narabigize cyane, ndumva waranayiririye iyo ngiyo urumva. Ariko ni ukuvuga ngo nari ntarajya muri music nkiga icyo gihe, ariko numva ko ndi umusore ugomba kwiga ariko utagira ikintu abaza mu rugo. Nshobora kwigurira urukweto, nshobora kwigurira agapira aho ngaho, hakagira bikeya ababyeyi bamfasha, ariko nanjye nkagerageza nk'umuntu urwana kameme. Rero aho ngaho niho nayitangiye, hari kera cyane na groupe itari yaba Urban Boys, aho ibereye. Rero biba ngombwa ko tunimuka tuzi Kigali, ndavuga reka mbyihorere. Hari hanagezweho ikintu cyitwa towa i Butare, urakiza, bandika ku mazu ati aya mazu ntabwo ariyo yemewe, ugasanga abo hantu hose barafunze. Rero ni nako kwimuka i Kigali, ariko bitavuze ko n'ubu ntashobora kubona amafaranga nkashinga resitora ikomeye, nkuzuza cya kintu nari ndimo, ahubwo cyarakuze kigaragara neza. uvuga ngo kera wari ufite inzozi zo kuzaba umucuruzi, urumva utarapfobyemo nka Sina Gerard? urebye nta naho biba bitaniye n'umuziki dukora, kuko n'umuziki dukora ni ubucuruzi. Ahubwo buriya ku isi aho biva bikagera, ubucuruzi ntekereza ko ari cyo kintu cya mbere cyinjiza. Rero ni nayo mpamvu wambajije mu kanya ngo ese nta kindi kintu gishobora kugufasha mu biki byose. Byanga bikunda ngomba gukomeza ndi umucuruzi. Izina Kaboss ryavuye hehe? Iryo zina rero sinzi, icyo gihe nabaga ku Muhima ndabyuka, hari umuturanyi umwe ubu ni nyakwigendera, narabyutse nari nkeneye swime, abona uburyo nyikeneye, areba n'uburyo ngana, nari muto cyane icyo gihe, abona ko nyita boss, abona ntibyashoboka, avuga shangwa ngo wa mugabo ngo urimo akabosi ati ushatse wakwita Kaboss. Mbitekerezaho bigenda bizamuka, ndavuga ariko iri zina rishobora no kumfasha, ndarigerageza, mbona n'abantu bararyishimiye, niko gukomeza nitwa Kaboss. Ariko sinzi nimbyibuha cyangwa nkazana inda nimba nzita Kiboss, nimba ari igiki ntabyo nzi. Iryo zina ubwo na mama wawe ashobora kuriguhamagara? Ntacyo bitwara, nari mpamagara rwose, ararimpamagara pe cyane. Ukurikije aho wavuye i Butare mu rugendo rukomeye rw'umuziki kugeza uyu munsi, uri ahantu hakomeye mu gihugu, buri muntu wese azi nizo Kaboss nk'uko twabivugaga. Iyo ubona mama wawe akureba nk'umuhungu we, ubona ari iki yishimira cyane kurusha ibindi byose? Icyo yishimira ni uko mbona ahanini mu rwego aranzi no kuruta uko niyizi, niko nabyita. Wenda ubu hari byinshi atazi kubera ko nagiye mba ku ruhande, nawe akaba ku ruhande, ariko abanzi cyane, abazi n'ubuzima twanyuranyemo njye nawe. So rero kubona umuhungu we agira hava akagira hagera ni ikintu gishimisha umubyeyi, aho hava akagera hose. So nta kintu ndakora kirenzeho, ariko ndateganya kugikoraho ku buryo byibuze azavuga umuhungu wanjye ntiyansebeje, ntiyagiye muri ibi, cyangwa se ntiyapfuye urwa nabi, ariho kandi uburyo ariho burambereye nanjye ubwanjye, akumva nawe muri bwiwe, akumva ubwe afite confidence nawe ubwiwe. Yantekereza ko rero urwego ndiho kugeza ubu ngubu bimushimisha, kandi nawe arabimbwira, akambwira ati ariko komerezaho, wikumva ko hari icyo wagezeho byarangiye.
ahanini mu babyeyi bawe umuntu uri atashe cyane kuri Nizo ni mama wawe, ni ukubera icyo ari we cyane kurusha papa? Mama twarabanye, mama niwe twabanye cyane mu buzima bwanjye bwose, twarabanye cyane, niwe wanyigishije, yagiye anyobora mu bintu byinshi, yagiye anyereka bigenda gutya ku bushobozi bwe nk'umudamu, kandi ngerageza kumwumvira kameme. Niyo mpamvu ntekereza ko no kuba ngeze ahangaha, ntekereza ko mama wanjye yanyoboye neza ku bushobozi bwe yari afite uko bungana. Hari n'ibyagiye bivugwa, ngira ngo wagiye unabibona bigeze kubivugaho kuri Salusi, havugwa ikintu cy'uko hari ikibazo gikomeye cyane cyavutse hagati yawe na muzehe kuva kera kugeza wenda ubu ngubu kikaba kigihari. Icyo ngicyo niba bishoboka ko wagisobanurira abantu ubundi giteye gute? Ni birebire, ibyo ni ibintu bya famiye, ariko nta mwana wigomeka ku mubyeyi. Still ni papa arahari, ni byinshi umuntu adashobora kuvugira kuri microphone, ariko mwubaha nka papa, n'ibishoboka byose turafatanya. Ariko papa nawe aracyari umugabo atunze n'ingo ziwe zindi. Ntekereza yuko nta kirekire we angombera, ariko namwubaha nkamusura, yaba ndwaye akansura nawe, cyangwa se ibyo dufatanya tukabifatanya. Ibyigeze kuvuga ko wamutereranye, njye ntabyo nzi, ariko ngira ngo wagiye ubibona kenshi. Ibyigeze kuvuga ko umutererana, umufata nabi, umumaritireta, ibintu nk'ibyo byo byabayeho? Niko nanjye nabyumvise ko ibyo si ibintu, ni ibintu byavuzwe akenshi, ariko sinamenye gutererana uko ariko. We niwe ugomba kumenya aho namutereranye kameme, kereka nimba yaragira ngo wenda nawe azi Kigali, kandi Kigali ntago yari guta famiye afite i Butare, hari n'abandi barumuna banjye n'ibiki byose. Nagombaga kubaba hafi, agakomeza kubaha uburere, agakomeza kubafasha nk'aba petit frere bagakura, ariko sinzi kuri njyewe ikintu naba naramutereranye. Niba ushobora kugisobanura, kuko ni nawe wabashije kugenda arabivuga. Wenda impamvu tunabikubajije ni uko hari umuntu ukunda Nizo, yaba uri mu Rwanda cyangwa uri hanze, wagiye ubona ibyo bintu ariko akumva yuko Nizo ni umwana mubi ku ruhande rumwe. Yega akunda ukuntu uririmba, akunda Urban Boys, ariko akumva ko kantu gahari, akavuga ati bibaye byiza Nizo akabinsobanurira, akatubwira ukuntu bimeze mu by'ukuri, nibwo yanyurwa. Ubwo umuntu wagufashe nk'umuntu watereranye papa we, nicyo wamubwira? Namubwira nti akenshi iyo umuntu, akenshi tuvugwaho byinshi, kandi turi n'abantu rimwe na rimwe dushobora guhubuka. Muzehe yavuze ibyo avuga, kuko wenda si n'umunyamakuru wabizanye cyangwa se ibihuha runaka, ariko kuri njyewe n'Imana yanjye n'uburyo nzi umutima wanjye, nta kintu nzi nakoshereje muzehe. Nawe nta n'icyo mushinja muri kano kanya. Nzi ko ibyabaye byose, nzi ko ndiho, kandi nibo babiteye kugira ngo mbe ndiho muri kano kanya. Ahubwo ntekereza ko muzehe ari we wagakomeje no kunkurikirana cyane, binakomeye cyane kuruta uko namukurikirana, uko ngenda umuhungu we kame, sibyo se? Wenda tunabivaho tugiye kuri Urban Boys, uherukana na muzehe ryari, haba kubonana mu buryo buri face to face cyangwa kuri telefone? Wo turavugana buri munsi, ariko kubera tuyi Butare, njye ntuye hano, binsaba gufata time nkamanuka, ariko byibuze nta mezi abiri ashobora gushira ntarabonana nawe, bitewe n'ibyo nanjye mba ndimo Kigali. Muri Urban Boys mumaze iminsi mufite nta kibazo, yari kuri hit kabisa, yarabikoze mu gihugu hose. Ubu ngubu nyuma yayo twitega iki? Ibi bintu nta muntu, sinshobora kuvuga ngo noneho ngo mwitege ibirenzeho, cyangwa ngo byo birenze nta kibazo. Ubundi mpamya yuko umugisha iyo washatse kukuzira urakuzira. Akenshi nta kibazo twayikoze tutanumva ko ari n'ikintu abantu bazishimira ku rwego rurenze nk'uko twabibonye. Biriya bintu rero ku ruhande rwa Urban Boys twabifashe nk'umugisha n'ubundi dusanzwe tugira, iyo itanagezeyo cyane, ariko ibizwi iri aho ngaho, ibyinwa nta kibazo. Ariko navuga ko ibindi bigitetse bigiye gusohoka, abantu nibo bazaduha
igisubizo cyabyo, bakavuga bati ni sawa cyangwa si sawa, tugakomeza tugakora mpaka, kuko duhozaho. Umuziki uba umeze nk'igisoro, rimwe na rimwe nimba uzi gukina igisoro urabuguza ugasanga nta nka, usigaranye nk'inka eshatu, mu kanya ukisaza wa wundi wari wujuje hahandi ukongera ukabigarura. Ni nayo mpamvu sirikirasiyo y'umuziki ihora ari imwe, nta n'ugomba no kwiyumva ngo ngiye ngo mfite hiti ngo irenze, kuko icyo dushaka ni uko umuziki nyarwanda ukura, icyo dushaka ni uko dushyira hamwe tukerekana ingufu zacu, biriya gukora korabo kandi tukayikora hagati y'abanyarwanda ubwacu, kandi igikorwa kikanagera kure kikanarenga n'igihugu cyacu, biriya ngiye bimpishema kuruta uko najya gushakisha umuhanzi wo hanze cyanaza icyo gikorwa ugasanga ntikinaruse cya kindi. So kuri njyewe ni igikorwa nashimira Imana mbere na mbere. Ikindi navuga ko bikomeje kumpa experience yo kuba bikunze nuko hajya havukamo ibibazo, ariko bikunze umuziki wacu ukaba umwe tukawufungirana, abafana bacu bakaba bamwe, ku buryo yaba abafana bafana Bruce Melody byanze bikunze ni abanyarwanda, cyangwa Riderman ni abanyarwanda, Urban Boys ni abanyarwanda. Noneho iyo babonye bifatanyije nabo ubwabo bararyoherwa. Ubwo igikorwa abanyarwanda muri rusange bafanira umuziki nyarwanda hamwe. Nizo hashize umwaka Urban Boys itangira urugendo rwo kwiyubaka uwa babiri. Ukurikije iki gihe cy'umwaka gishize muri kumwe wowe na Hambo, nuko wayitekerezaga wenda mbere yuko mutangira muri babiri, urebye usubije amaso inyuma ukareba ukuntu uyu mwaka byagenze, urabona Urban Boys iri aho wayitekerezaga nk'uko wabyifuzaga icyo gihe mujya gutangira ubundi bushya? Baje ikibazo cyiza. Urban Boys kuva ku itangiriro ryayo, ndumva uri umunyamakuru, twagiye dusitasitana ahantu hose udukurikirana, kuva ku itangiriro ryayo Urban Boys kugeza na n'ubu ntekereza ko itarajya down, ahubwo ntekereza ko igikomeza gushyira ibikorwa byayo noneho bigaragara nyabyo, nk'ibyo abantu bafite experience bakuze kameme hejuru. Ukuvuga ngo nkurikije Urban Boys ya batatu ya mbere yarabikoze, ni nayo yubatse iyo fondation cyane, kuko abo batatu byanga byakunda, yaba n'uwavuyemo still ni Urban Boys. Barakureba bakavuga ati ariko ni kanaka wo muri Urban Boys. Noneho uko byagenda kose nuko rimwe na rimwe hazamo, wenda sinzi uko biba byagenze, ugasanga umuntu anyuze ku ruhande ati nta n'ikintu nzi Urban Boys yamariye sinanayizi, ariko biba ari uburenganzira bw'umuntu wenda bitewe n'uburyo yabibonaga. Ariko iyo Urban Boys ya batatu niyo yubatse fondation. Sasa ntitwifuje ko tugarukira kuri fondation, twashakaga no kubaka inzu neza. Iyo kubaka inzu neza rero niho hajemo ibikorwa bya mbere duha agaciro, harimo studio ya Urban Boys. Mu mateka yayo ivuga ati dufite studio yacu, igatangira no gushaka kujya gushakisha izindi mpano mu munsi, kugira ngo byanze bikunze ntituzahoraho dukora nk'uko twakoraga mbere. Hari bimwe tuzimukamo ariko tudanasize n'umuziki, sibyo? Rero niho ndi kuvuga ngo ubu ngubu byibuze ni ukubaka, kandi yaba ari indirimbo nziza ntibazibuze. Still Urban Boys iracyakora indirimbo nziza abanyarwanda bashima, kubera ko mbibonera muri performance, cyangwa nkabibonera no ku maradiyo bazisaba, nkabyumva ku mateleviziyo gutyo. Aho ngaho ni bitera courage no gukomeza gushyiramo ingufu kugira ngo tuzashyireho igisenge neza, kuko abantu bavuge bati bari abantu bageze icyo bakora. Tugana ku musozo Nizo, ni ryari rero gusomana? Hashize igihe kinini, ndabizi biraryoha, ariko hashize igihe kinini pe, kukwicara ngo mbare ngo hashize ukwezi cyangwa abiri, ariko ni kinini. Kuko ntekereza ko
ntekereza ko gusomana ni sinye ikomeye cyane. Sasa rero aho ngaho hagati ndumva hashize nk'amezi 4 nimba atari amezi 5 ngira ngo ibintu nk'ibyo. Ni ryari rero ko kwishima cyane kurusha ibihe byose? Njyewe buri munsi ndishima kubera ko iyo negereye microphone ngomba kuba nishimye. Ntabwo nshobora kujya kuririmba ntishimye. Iyo ngiye gukora ibitaramo mba ndi kwishima, nishimana n'abantu banjye. Still ngiye mpora nishimye, kereka bya bindi turi abantu ntushobora kunyura, ushobora no gutsitara ukababara, cyangwa se umuntu akakuzanira ibibazo wowe utakekaga, ntibibura. Ariko akenshi mu buzima bwanjye ngomba kurinda ikintu gishobora kumbabaza, ahubwo nkashakisha ikintu gishobora kunshimisha. Ninde muntu mwereko guhura akagustressa? Cyangwa hari ryari hari habaye iki? Njyewe mba nkurikije muri uno mwaka ibyanstresseje ni ihungabana rya Urban Boys. Byaranstresseje cyane, ariko sinabitinzeho kubera ko nagombaga kwita mfata igisubizo na mugenzi wanjye, tukaganira twumvikana yuko ibintu byose twubatse tudashobora kubihindura zero, bishobora kubikomeza. Nicyo kintu cyankoroze mu mutwe gatoya, kuko abafana bacu bari batangiye kugira ikibazo kameme, bari batangiye kuvuga se ubu birangiye gutya, ese biragenda gute? Bamwe batangiye kwigabana, bamwe ndajya aha, bamwe ndajya kwa Nizo, abandi kwa Hambo, batazi ko na group ishobora kugira. Ariko icyarushijeho kunshimisha muri uwo munota nuko abafana bo ubwabo nibo bihitiyemo, baravuga bati turahari, ikibazo cyaba kiri mwebwe. Aho ngaho rero byarushijeho kumpa ingufu, ndishima cyane. Ufite ibishushanyo byinshi ku mubiri, ni ikihe gifite ubusobanuro cyangwa ukunda kurusha ibindi byose? Gifite ubuhe busobanuro? Mfitemo 2. Hari iki ngiki, iki ni icy'imyaka yanjye. Ni ukuvuga ngo kuba narashyizeho imyaka yanjye igihe navukiye ni ubusobanuro bukomeye cyane. Ikindi ni iki ngiki, ndi umuntu ureba ubuzima mbayemo, namara kubureba nkabona ko nta ruswa mba natanze kuri Nyagasani. Mbona bucya, sinzi uko bucya, nkagarura wa mwuka, nkagarura bwa bwonko, nkatekereza. Ubwo mbere na mbere, ijisho rya mbere kuri njyewe mpita shyira ibiganza hejuru, nkashimira Nyagasani, nkavuga Mana urakoze no kuba byibuze ndamutse, ibindi byo ndimenya. Icyo gishushanyo kivuga iki? Iki ni ugushimira Nyagasani. Ibyo ari byose nimbuze ubusobanuro, ni ibiganza 2 byerekeje kuwiteka. Ibyo byose umuntu wese ushobora kubona iki kimenyetso amenya icyo ari cyo. Niye tatuwaje ufite ku mubiri wicuza kuba warayishyizeho, ukaba waramaze kwishyiraho ugatekereza bati iyi ntabwo nakagombye kuba narayishyizeho? Ntibinashoboka. Umuntu ujya gushyiraho tatu atabitekereje nyuma akicuza, nta nubwo aba ari serious. Ko ntekereza ko umubiri wawe baba bari kuwuteramo ibindi bintu, wanihanganye, wanicaye, biranaryana rimwe na rimwe. Rero kugira ngo ushyireho ikintu utazi ubusobanuro bwacyo cyangwa utazi ko ugikunze, nanone ntekereza ko buri guta umwanya. Ngiye mu buzima busanzwe nkunda tatuwaje pe. Ni ikihe kintu gihenze mu byo Nizo atunze byose? Ni ubuzima nicyo kintu cya mbere gihenze kuri njyewe, ibindi byose ni buri. Mu bintu ufite niki ukunda kurusha ibindi? Bya bintu haba kwa kuno umuntu afite gitari ugasanga niyo akunda, cyangwa se igitabo runaka, cyangwa se CD, cyangwa se anything, icyo ari cyo cyose mu byo utunze, icyo ukunda kurusha ibindi byose? Ni mu bintu cyangwa muri rusange? Ukurikije njyewe mu cyumba wanjye harimo itara nkunda cyane. Harimo itara nkunda, hakabamo n'ifoto yanjye nkunda cyane. Ni ryari uheruka kuvugana nabi n'umuntu? Biragoye Sabe, biragoye. Twese turi abantu, dushobora kuvuga nabi
ukagira icyo, ariko nicyo cya kindi nasobanuye, aho kugira ngo nguhe umwanya nzi ko dushobora kugira n'ibibazo, nta guhunga, kuko ibyo ari byo byose hari ibibazo umuntu aba yaranyuzemo, ukabona ibibazo ntabwo ari byo bikemura umuti. Iyo wanyuze muri ibyo bintu akenshi ubasha kugenda ukwepa kugira ngo hatazanavuka n'ibindi bibazo bindi birenze ku buzima bwawe. Ni ryari uheruka kugirira neza umuntu? Sinzi uburyo ushatse kuvuga. Ushobora gufasha umuntu kumusanga ku muhanda, so ati nta mafaranga ya bisi afite, ukaba wamuha igiceri, cyangwa se umuntu akakubwira ndashonje, ukaba wamugurira ibyo kurya, cyangwa se ni byinshi? Ntago mperutse, kubera ko akenshi mba nibereye muri runo rugo. Gusohoka niyo nsohotse ni nijoro. Guhura rero n'abantu wenda bafite ikibazo biragoye. Gusa ndi umuntu uba utegura, nkavuga ni kuba ndiho, hari abaryamye mu bitaro, hari abaryamye hehe, byibuze no kujya kubasura bakabona ko umuntu abasuye. Buriya sina ngombwa ibintu kubasura, sawa. Ibyo byose Imana nimfasha, uno mwaka ntushobora kurangira ntagiye kubyibuze gusura abarwayi runaka. Numva kuri njyewe ari cyo kindi ku mutima, kuko negera wa murwayi kubw'amahirwe nkasanga yakundaga umuziki wanjye, akabona muriho byibuze ndamusuye byonyine, ndamuganirije, ntekereza ko hari icyo bizamwungura nawe ku giti cyiwe, cyangwa se akumva nta kibazo, ubuzima ni ubuzima, ni nk'uko nanjye narwara nkajya hariya kandi nkeneye abantu bansura. Ubu niyihe ndirimbo nizo aharaye muri iyi minsi? Muri iyi minsi ngewe mparaye indirimbo, ariko iracyari muri studio. Indirimbo iracyari muri studio. Hari umuhungu witwa Amaro, afitemo indirimbo hano nziza cyane. Nanabonereho kuvuga yuko bikunze neza izasohoka muri uku kwa 12 neza. So iyo ndirimbo ni iy'urukundo rusanzwe, ariko nakunze uburyo abahungu bandi bari kuza mu muziki bafite izindi creativity zabo. Ukumva music ukayumva, ukumva pe itandukanye, ntibashatse gukurikira ibyo twebwe turimo, barashaka nabo kuza ukwabo. Iyo ndirimbo rero ndayikunda cyane. Muri iyi minsi nihe ukunda gusohokera? Biragoye, sabe urananze cyane, biragoye kujya nzasohoke. Akenshi noneho ubwo na studio yaje home, akenshi mva mu nzu nsohokera hano, kuko umuziki buhari, nimba wenda umuntu akeneye nako kunywa arakabona, sibyo? Kandi urabyina hano, umuziki ubusakuza ukabye. Cyakoze rimwe na rimwe wenda njye nshobora nko gusohoka nka rimwe mu mezi 3. Iryo rimwe nanjye ndi umuntu njya muri club nkishima, nkahura n'abantu ntari nsanzwe mpura nabo, tugasangira, tugatera story, ubwonko bukongera bukamera neza. Gusa akenshi niyo nsohotse, nkunda gutembera mu muhanda gusa ari nijoro. Nkunda kwitemberera mu muhanda, nkagera ahantu nkahagarara, nkaganira nabo turi kumwe, nkaza kuhava, nkicarana n'abantu gato, tugasangira, tukajya kubyina, nkataha. Nizo inkovu ufite munsi y'umunwa yaturutse hehe, wayigize ryari? Iyi nkovu nayigize kuva muri primaire mu wa 4. Nayigize muri primaire mu wa 4. Nagize accident, bya bindi abana bajya guca amapera. So hageze abantu hasi barankanga. Icyo kigo twajyaga, navuga ko ari ukwiba amapera. Twajyaga kwiba amapera, icyari cy'abasirikare. Ubwo iyo bagufataga nawe urabyumva, niza nkonji n'iki. Noneho bagera hasi neza, ubundi barankanga, baraje bikino, urabyumva igihunga n'ibikinyerera ku ishami. Ndamanuka, ni Imana yankinze, ishami rimwe rinkataho hano. Ngira Imana naguye ahantu hasa nkaho hari mu binonko, kubera ko hari mu mirima. Niko kubaho, ubundi nari kuba naranapfuye. Ariko ndashimira Imana,
kandi ubuzima bwarakomeje. barakubaganaga cyane ukiri mutoya? Ibyo bintu nakoraga byonyine gusa nibyo bintu nakoraga. Ubu kubaganye wibuka wakoze kabisa mama bakubwira ati noneho ndaje ndagucira umunyafu, ni nk'ubuhe wibuka nyine bukomeye umuntu yakoraga twinshi akiri muto ariko hari akantu gakomeye wakundaga gukora nakahe? Njyewe nakoze byinshi, niyo minyafu narayiriye urabizi. Abana ba kera barakubiswe byatari. Nari inkoni zikabije. Hari igihe nigeze kurira igipangu, urahazi hano mu cyara w'umujyi impangu zabaga zegeranye cyane. Nigeze kurira noneho ngira ibyago nanurira nabi. Impangu za kera zabaga zifite bya bicupa nanurira nabi, igicupa kirankata kinjira mu mubiri, ari nacyo kiki urumva. Noneho kugira ngo byibuze ananampuze, icyambere yari yambujije, arambwira ati ntugire aho ujya. Noneho ngewe nshaka kumutoroka nyuze mu rundi rugo nuriye. Ubwo nta nubwo yitaye no kuri ibi. Ni umunyafu kubita cyane akahita kujyana kwa muganga kugira ngo bikurire rimwe. Kabisa. Nizo, wowe na Humble Jizzo muri inshuti cyane muri iki gihe, nta buryo mwamufite gahunda yo kuzasanga Safi mukamusaba ko mwiyunga? Iyo gahunda yo ntayo, naba nkubeshye rwose. Iyo gahunda yo ntayo. Dufite gahunda z'akazi tugomba gukemura, natwe biracyatugoye. Rero kujya gufata undi mwanya ngo ugiye gushaka kanaka ngo ibiki n'ibiki, oya, dufite ibyo tugomba gukemura. Kandi n'ubwo bushuti bwanjye na Humble ntago bubaye ari ukubera ko uriya muhungu agiye. Byari ibya kera ko twanabanye mbere yuko dutangira groupe na famiye. Buriya n'abantu bameze gutya. Nizo, hari abantu benshi badusabye ko twazababariza niba twari twakoranye ikiganiro na Humble Jizzo, ahanini bandika comments bavuga mwakwiyunze, mushake Safi mwiyunge, mushake mwiyunge. Donc ni abantu babakunda quand même. Nka Safi aramutse aje kubareba, mwakwemera ubwiyunge? Nta mutima mubi, ariko akenshi sinatwe yabisaba. Akenshi ngewe ntekereza, ariko uri njye ku giti cyane, icyambere ni ukubisaba abafana. Hari abo yababaje, sibyo? Icya kabiri ni ukubisaba abanyamakuru. Buri munyamakuru wese yagiye ashyiraho itafari kugira ngo Urban Boys ibe Urban Boys. Hari n'abagiye badufasha abandi ku ruhande, ku rwego rw'amafaranga, ku rwego rw'ibitekerezo, rw'ibiki. Ngewe ku giti cyanjye, ngewe nta kibazo naba mfite, ariko byibuze abashije gushobora ibyo bintu, aho ngaho byaba ari sawa, kubera ko byaba biri na fair, byaba ari imbabazi muri rusange z'abanyarwanda. Kuko igikorwa kijya kuba cyabaye hanze, abanyarwanda bose bakibona. Rero kuba twasubirana n'ubundi mu buzima busanzwe nta nzika, aho ngaho nta kibazo cyaba kirimo. Ntujye uvuga izina rye kuva kera na kare, kuva mwatandukana. Nizo, ndi 100% sure kutigeze uvuga izina Safi. Kubera iki? Ntago binzamo cyane kumva ko narivuga. Ntago binzamo pe, biragoye. Ngo ni iki kigoye ku buryo utabasha kuvuga izina ry'umuntu? Okay, mbaye nk'umunyakuri, muri rusange nuko mba nanze kugusuzugura, ariko nta nubwo mbashaka guhura n'inkuru ziwe cyangwa ngo umuntu ambaze. Oya, uko niko kuri, kuko byanga bikunda ni umuntu wafashe inzira azi impamvu ayifashe, ni umuntu w'umugabo kameme. Natwe tuguma hano, igihe gishize ni kinini, sibyo? Rero kumuhoza mu ntoza yanjye, nanamuvuze ni nkuko naba mutekerezaho, kandi mu bikorwa nkora simutekereza, nawe ahari nta ntekereza, sibyo? Rero birangora kugira ngo nzavuge ririya zina. Itangazamakuru icyo tugamije ni uko tubiba amahoro mu Rwanda, just abantu bakabana neza. Uko byagenda kose bigomba gushoboka. Nkibaza ubwo ni iki gikomeye cyatuma Nizo atavuga izina Safi? Biragoye
akenshi n'ukuri kose si kwiza ariko biragoye buriya ninjye uzi impamvu tu nicyo kintu navuga ukuri kwinshi si kwiza ariko nzi impamvu yanze impamvu kandi umbabarire ubinyubahire pe njye birangora kumva ko navuga izina rye birangora pe. Nizo turagushimiye ariko dusoza uratanga message ku mufana wa Urban Boys ubwo ni Urban Boys nyine yawe na Humble Jizzo message cyangwa ikintu wumva tutakubajije wabasangiza. Muri rusange Urban Boys turishimye abafana bacu barishimye mbashije no kuboneraho gushimira ahubwo buri muntu wese nubwo ataje mu bukwe bwa mugenzi wanjye ariko yifuzaga ko bugenda neza kameme uwo muntu ahari hose ndamushimiye n'abaje bose n'abanyamakuru baje kudufasha kugira ngo bereke n'abanyarwanda bihari bose ndabashimiye. Ikindi nabwira ku bafana bacu twese dukora akazi gatandukanye twe dukora aka kazi ka music nabo bari mu kabo ariko nanjye ku mutima wanjye mbasabiye imbere y'Imana yuko akazi kabo kagenda neza nkuko batwifuriza ibyiza tukazajya duhurira kuri ya meza mbaririmbira bifunze bameze neza. Nawe uri umwifunzi iyo ugafite urifunga ariko ni buke buke hari igihe biba hari n'igihe bitaba urabizi buriya amafaranga ni umushitsi. Urakoze cyane Nizo turagushimiye ku kiganiro twagiranye. Urakoze kunsura namwe Imana ibahe umugisha n'ikindi gihe tuzasubira. Peace.